Halo bakunze ba Mura TV show, ndabashuje ndabaramukije ndabayambiriye mwese yambi mwiriwe mute, mumeze mute, mwaramutse mute. Reka nizere yuko mumeze neza mwebwe mudukurikira muherereye mu mpande enye zitandukanye, muherereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, muherereye mu majyepfo, muherereye mu majyaruguru. Rero reka nizere yuko mumeze neza, natwe tumeze neza, Imana iraturinze, turimo turashima Imana yo mu ijuru. Ndagarutse nko bisanzwe iteka kugira ngo tuganire ku kintu nzi neza ko kiza kudufasha. Ubushize nabaganirije ku mico mbona umusore aba afite itari myiza rwose, ku buryo uri umukobwa ushobora kumwirinda. Noneho rero uno munsi nzanye imico y'umukobwa wa musore we rwose uzamubonana ukavuga uti uyu nguyu ntabwo azaba mutima w'urugo. Mbibutse ko ibi bintu mba nakoze research, kandi noneho nanjye hari ibyo mba mbona cyangwa hari n'ingero mba mfite. Ubwo rero ibyo byose iyo mbihurije hamwe nkuramo ikintu nkavuga nti reka nyiganirize abakunzi ba Mura TV show. Rero iyo mico ngiye kubabwira imico 5 uzabonana umukobwa hanyuma ukagenda make. Mbese ukumva niba uri umusore ufite gahunda, ushaka kugira urugo, ushaka kuba papa w'abana, ugashaka n'umugore mutima w'urugo, mama w'abana, rwose iyi mico uramutse uyimubonyeho ukaba waba umushyize ku ruhande, waba utekereje neza. Umuco wa mbere rero ngiye kubabwira ni umukobwa wanze gukura. Hari abantu baba baranze gukura pe, ku mbaraga zabo bakanga gukura burundu, bakanga gukura neza. Imyaka ye igakura ikaba ni myinshi, ariko ubwenge bwe bukaba bwaranze gukura neza, akaba ari wa muntu ubona ari mukuru ariko mu mutwe we afite ibitekerezo by'ubwana pe. Uwo mukobwa rero aba ameze ati: ni umukobwa uba wumva yuko niba ashatse n'umugabo agiye kuba igikomangoma mu rugo, agiye kuba umuntu ugeze ahantu atazigera ahura n'ibibazo. Ni wa mukobwa utashobora inshingano, ni wa mukobwa utazafata responsibility z'umugore mu rugo. Mbese ni wa wundi uzaba yumva yuko ibyo agiyemo ntibindeba. Ni umuntu wicaye aho ngaho adashobora kugira mbese umusanzu atanga mu rugo. Nyine agomba kuba umugore, akaba umugore uri aho ngaho, ugomba kuba asohoka, ugomba kubona ikintu cyose ashaka, utazi yuko hari igihe kigera hakabaho n'ibibazo mu rugo. Ni umukobwa utazi gufata umwanzuro mu rugo ngo nimba ikibazo kibaye abe yagikuraho, mbese nawe nk'umugore nyir'urugo. Oya, ahubwo byose abahanze amaso umugabo buri munsi, aba yumva nyine ikintu cyose kiri aho ngaho bitamureba. Ari umugabo ugomba kubikemura, nta wundi muntu ugomba kubikemura. Kandi mu by'ukuri abagore natwe hari ibyo tuba tugomba gukemura mu rugo, kubera yuko ntabwo urugo rwose ari urw'umugabo. Tuzi neza yuko umugabo ni umutwe w'urugo, noneho twebwe ubwo ibitari umutwe byose bisigaye nibyo turi byo. Murumva rero yuko tuba tutoroshye. Umugabo niba wenda yagiye gushaka nk'ubuzima, nawe wagiye kubushaka, uri butahe mbere cyangwa niba utataka, hari ibibazo mu rugo biba bigomba umugore byanze bikunze. Wenda n'amafaranga akaba hari, ariko ibyo bintu ukabona umugabo ntabwo ari ugomba kubijyamo. Ni umugore ugomba gukuraho ibyo bibazo ku buryo n'umugabo atabimenya. Kuko nk'umugabo ntabwo yajya kubwira umukozi ngo teka ibi, ntabwo hari ibintu byinshi mbese by'abamama mu rugo, inshingano zo kwita ku bana cyane nubwo wenda mubafatanya, ariko hari ibintu by'ibanze by'umugore. Rero mwene uwo mugore aba yinjiye mu rugo yumva agiye kuba igikomangoma, yumva agiye kwicara ibintu byose bikajya bimwizanira, hari niko navuga. Hanyuma rero umugore nk'uwo aba agoye, kuko niba muri babiri uba ukeneye umufasha nyine ugufasha. Ntabwo n'ubundi uba hari ngo ukomeze uhangane wenyine nka kera ukiri umusore. No, hari ibyo aba agomba kugufasha.
undi rero ikindi kintu cya kabiri wa musore we nubona ko umukobwa uzitondera, umukobwa utajya yemera amakosa ye mu buzima, umukobwa uhora ari umunyakuri mu bintu byose ndetse na hahandi yakosheje agashaka kukwereka yuko we nta kosa afite, nta kibazo afite, yuko ibintu byose arimo nyine ari ukuri, ahubwo ari wowe munyamafuti. Bijyaho tujya tubibona ahantu abantu bavuga ati rero ngewe buriya kugira ngo ntange amahoro nyine nsaba n'imbabazi z'ibintu ntakoze. Ibyo ngibyo rero birakora kubana n'umuntu utemera ikosa ryo utsimbarara kugeza na hehe, niyo wamugira uti akaba atashobora kwemera ikosa rye, agahora nyine ari umunyakuri, agahora ari umuntu w'intungane, ari uko abyumva, agahora yumva yuko mu buzima bwe nta kosa n'iri na rimwe afite. Uwo muntu rero aragoye, kubera yuko umugabo uhora mu mwitozo wo guhora asaba imbabazi buri munsi ni hahandi nawe arakara ntazi gusabe, nawe akihagarara. Iyo yihagazeho igikurikira ahubwo ni iki? Wa muntu utava ku izima birangira n'ubundi hajemo imivurungano ikomeye cyane, cyangwa se bigatera wa mugabo kubihirwa n'ubuzima, kubihirwa n'urugo, kubera yuko birumvikana aba ameze nk'umuntu utisanzuye kandi mu rugo rwe. Kandi murabizi yuko umugore uko byagenda kose aca bugufi, ariko n'umugabo agaca bugufi. Ariko umugore niyo yaba yakoze ikosa utabyemera, uwo nguwo aba ari ikibazo gikomeye. Kandi ibyo ngibyo murabibona muri fiyansanya n'umuntu nyine, ufiyansanya n'umuntu burya uba umuzi wese. Niyo mwamumaranye amezi 2 umaze kumenya ukuntu ateye, umuntu utemera ikosa wamumenya, ndetse n'uryemera nawe wamumenya ari wowe wenda utabikozeho, ariko no ku wundi muntu no mu bundi buryo yabikoramo ntabwo byakugora kumumenya. Uwo muntu rero nawe ni umuntu ugoye pe kubana nawe. Undi wa gatatu, ikindi cya gatatu, ni umukobwa uzi yuko ibintu bitahinduka. Hari abakobwa baba bicaye aho baba bazi yuko ubuzima bwabo nyine nizashaka umugabo ngereyo mbyare, angurira imodoka nziza nifuza, telefone ihenze nshaka nzajya nyibona, ibintu byose nyine akumva yuko ubuzima butahinduka. Wenda unamuzanye ari n'umukene, ariko akaba azi yuko ubwo agiye ku mugabo rwose ibintu bigiye kugenda neza, bizarushaho kugenda neza. Noneho rero iyo ahageze bikagenda nabi, biba ari ibibazo bikomeye cyane. Ni hahandi atangira kwicuza akavuga ati kubera iki nashatse uriya muntu. Ntabwo wemera yuko nyine ibintu byahinduka. Ushobora no kumujyana ufite ubwo bushobozi pe, abona ibintu bimeze neza, ko nabyo bibaho, abona ibintu bimeze neza, ariko yagera mu rugo ibintu bigahinduka. Rero hari umuntu uba ubona yuko ibintu bitahinduka uko biri kose, kugira ngo bihinduke biba ahubwo wumva byahinduka biba byiza. Yego nibyo twese tuba twifuza, ariko nanone umukobwa ufite iyo mind ni hahandi uzamujyana byahinduka bikakubera ikibazo gikomeye cyane. Kandi mwabamenya mwabasore mwabamenya namwe ntimuba mworoshye. Iyo umusore arambagiza umukobwa kenshi aramubaza ati ariko sheri, ubona tugeze nko mu rugo hino modoka yanjye igakora mbese igapfa, cyangwa wenda ikagira ikibazo, ubona byagenda gute? Cyangwa ukamubwira uti ko mbona urabona ko dufite business ndakora biragenda, se ngeze mu rugo bigahinduka byagenda gute? Icyo gihe rero mind ye urayumva. Yari umukobwa uzi icyo ashaka, arakubwira ati ngewe ntabwo nzaba nje gushaka ibyo bintu, ni wowe nzaba nje kureba. Ariko yari umukobwa ufite ya character, avuga ati mana busu twabigenza gute, twabaho gute, byagenda gute? Icyo gihe ubwo ntuburi munyujijeho ntimubizi se ko mujya munababaza ngo none se sheri tubanye nitubyare byagenda gute? Umukobwa akajya aho ngaho rero akitaratsa akavuga ati mana we, ati tutabyaye ngiye ntago nabyihanganira, ntago nabishobora. Icyo gihe rero burya ubu mubonye burya kuko ntago ari wowe wihabira, byose n'umugisha Imana itanga,
ariko ibitanga kuko abantu bari kumwe. Rero iyo umuntu yatangiye kukwereka mbere mu biganiro, buriya niho ukura amakuru y'umuntu ukaba wayamenya. Burya nawe ugize ubwenge ukikuramo akabe karenge utitaye ku kintu icyo ari cyo cyose, ibyo ngibyo ndibaza ko byazakurinda kubabara kurenza yuko wazababara muri kumwe wicuza ngo kandi yarabimbwiye. Nuko amaso nyine akunda, amatwi yumva amagambo y'umukunzi adashobora kumva ibintu biri negative. Rero ibyo bintu hari inkuru mperutse kubona ku kinyamakuru kimwe, umugabo yavuye i Burayi ari maze avuga ati njyewe natandukanye n'umugore wanjye kubera ko namwemere kuzamwubakira inzu ya mama we. Ati rero arananiza cyane kugeza ubwo nabonye ntabishobora havamo gutandukana. Yicuza ati iyo nza kuba narabimenye mbere ntabwo wenda mba narabyemeye, nari guhakana bigapfira aho ngaho. Burya rero guhakana kwiza ni uguhakanira aho ngaho. Kuba gufata umwanzuro kwiza ni ukuwufatira aho ngaho mu gihe ugitangira. Yego biragoye, yego biravuna. Iyo umuntu akijya mu rukundo, uri mu rukundo ntabwo uba ureba ibizaba mbere, ariko akenshi iyo umuntu akwibiye akabanga mbere ukumva amayindi y'ukuntu atekereza ukumva itandukanye n'iyawe, ibyiza cyane kurushaho burya uzagenda ubyikuramo buhoro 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 buhoro, kuko burya buri muntu wese afite umuntu Imana yamuremeye. Uko byagenda uko ariko kose Imana iba ifite umuntu yamuremeye. Ikindi kintu cya kane, ni icya kane cyane icya gatanu, umukobwa uguca ku nshuti. Umukobwa murabanye mukuze, mumaranye imyaka mufite imyaka runaka mwese y'ubukure mwemerewe gushaka, hanyuma wamugeza mu rugo cyangwa mugifiansanya ukumva ntabwo ashaka ko inshuti zawe mukomezanya. Kandi izo nshuti buri wese uba ufite icyo uwamukundiye, mufite aho mwamenyaniye. Inshuti zawe z'abajama, bagenzi bawe, abapapa se, abantu b'ingeri zose. Inshuti ziba ari ingeri zose. Umuntu wese uguca ku nshuti yawe buriya aba ashaka ko uba wenyine, abagira ngo ibitekerezo byawe bifate gutya, kandi ntabwo byashoboka. Rero uwo muntu nuganira nawe ukumva ari kukubwira atari ko kana kawazamuretse, uzitonde wa musore we, kubera yuko mu by'ukuri ushobora kuzababara. Ikindi kintu cya nyuma ngiye gusorezaho, cya nyuma uzabona ku mukobwa ugatinya mbere yo kwiyemeza. Ariho nyine n'igihe utinya ariko agatima kagahatiriza, ariko nugira imbaraga zigutera gutinya mbere yo kwiyemeza. Icyo kintu cya nyuma ni umukobwa uhorana negativite muri we, uhora abona ibintu byose bidashoboka, uhora ubwira ikintu cyose akumva ntigishoboka, akakubwira ibintu biguca intege gusa, bigusubiza hasi, atagushyira hejuru, atanaguha niyo kora, atakumotivatinga ngo motivation akubwira ati ahubwo buri kintu cyose umubwiye agerageza kukibona muri negative. Ntashobora kukibona mu buryo bwiza nyine uboneye, oya wahita guca intege akakibona nyine mu buryo butari bwiza. Kandi buriya umugabo aba akeneye umuntu umubwira kuraje byibuze. Ngo wundi ujya gushinga business akakubwira ati oya rwose, kandi ubwo wenda ntiyanashishoje, gusa muri we karagiteri ye, kamere ye afite ni ugucana intege gusa. Kuko abo bantu banabaho no mu buzima busanzwe, tureke n'abo bakobwa, tureke n'abo bahungu, abo bantu banabaho no mu buzima busanzwe, no mu bo tubona mu buzima busanzwe babaho pe. Ubwira uti ngiye gutangira aka business atari ko se ku bintu byose byanze, ubwira uti ngiye kwiga atari ko suri guzabimaze iki ko nabize byabananiye, agahora guca intege. Ubwira uti umwana wanjye mujyanye mu kigo cyiza ndemera mpendwa, akakubwira ati ayo mafaranga ko kubipfushiriza icyubuza ko n'ubundi nabize ntacyo byabamariye. Bibaho mu buzima busanzwe. Ibaze rero
kubana n'umuntu murarana mubana buri munsi ukora muri negativite adashobora kukubwira ati kuraje gerageza, ni hahandi ukora ikintu cya feri ngakubwira ati n'ubundi narakubwiye rwose ntiwanyumvira, atakubwira ati pole bibaho ihangane kuraje komeza bizagenda neza. Umugore utaguha kuraje mu buzima, kubera ko ubuzima ni up and down, umugore utaguha kuraje uriya nawe ujye umwitondera umugenzeho gake, kubera yuko nawe aba afite ikibazo. Umuntu wese waguca intege mu buzima aba ari umuntu nyine ushaka kubangamira umutima wawe. Noneho rero ibaze iyo bikozwe n'umuntu mu bantu, ni hahandi umugore uti ngiye gufata agakredi muri banki inshore gutya, urumva buri munsi akubwira ati ntibishoboka, ntabwo bizakunda, ntabwo bizagera gute, urashaka guhomba, urashaka bagutereza cyamunara, ushaka kubigira gute, kandi wenda niyo cyamunara ntayizaba kubera yuko ubwenge buba bwabitekerejeho neza. Ntashaka no kugutega amatwi ngo akubwire ati se tuzakora gutya, bizinesi izatangira gutya, bizunguka gutya, tuzakora gutya, bizagenda gutya. Byibuze hana kuganije ngo akubwire gutya, ukimukubita icyo gitekerezo nawe negativite ye ibira aho ngaho hafi. Umugore rero ugira ibintu bitubaka muri we uhora ahakana aragoye nawe mu buzima. Ubwo rero basore bene data, abasaza bacu namwe ibyo ngibyo ndabibabwiye, kandi nimugerageza kuzajya mubyitaho ndabizi ko bizabagirira umumaro. N'abakobwa nabo nababwiye ibyabo, ntihagire untera ibuye, ngewe nuko mba mbibona kandi nuko mba mbyumva, kandi n'ingero ziba zihari rimwe na rimwe. Ubwo rero nshuti zanjye, icyo ntafite nicyo ntazabaha, ariko ibyo mfite byose nzabibaha kubera ukuntu ngize mbakunda. Ahasigaye rero amahoro Imana itanga abane namwe. Reka mbabwire nti bayi, Uwiteka abane namwe abagiriye neza, ndabakunda, ubwiza bw'Imana abane